mahuriye n'umuhungu yambaye neza please riri umuhungu ni utumye daha mana yanjye we uzi ko nameze No. Bara aho ngaho nyine ibiba byose nyine isuri byose byitwaye bishyiriwe ni wowe wabwiye umutoro mujinyi ugeze mu gikoro ugeze muri sana cyagira blabe ntuzakera cyazigira kandi abantu musuhurize cyane ariko cyose ntabwo ari uvuga buri umva ntazigira uyu muvuge ko twahure mu nzira umusuhuze tu none ubwo se urumva mbabarira niba bahera bagushaka agiye mu nzira dufitanye gahunda yamamagaye utazagira umuntu mva mu rugo nanjye mvuga ati ndahaturutse nibwo mwanzwe nyine ucunga imbere n'inyuma bose kuzagira umuntu oya muhumure muhumure sibyo muhumure kabisa mba naje nabyitondeye ariko se namwe ko mumerekeza nda kuko na paritano nisubize se none nsigaye narayishimuze sigaye ndabica sigaye nyine nakureka suka twara rero no ko cyaje yaraguhita n'ubundi wabikora utabikora nimubura gutongana ndabikora tugatongana nabikoze wa mugana ariko muzewe nzamashaka twiyunga buriya nakubwije ukuri shaka umenye ubwenge reka ngira ngo urenze irembo nacyo wowe se ntukwi ntacyo ajya ko murenze cha bro ko nyine sa sa merisi ngo turi kumwe merisi aho kari wowe turi wa mutaba uzagaruka vuba eh sawa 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 none se ya nimero ni yayindi ukoresha kuri WhatsApp yawe eh sawa turaza kuvuga gusa sante kandi sawa papa sawa sawa nawe abahungu barakwangije ni ukwambara izingizi nawe pe izingi azibona ni abanyamerika babandi bakora za Hollywood cyangwa babandi bakora za rap za rap ziro zabo bitaga aba Tupac ariko nanjye ndi no gukora da mbese njye buma kwa kundi wansize bite se cyane neza ariko urumva byashoboka ngiye gutaha dakarakarakare none kresuza uri twahari aho babivanye ikta ntabwo nabyemera mushiki wacu kagwire nakomeje kumuganiza kudutahe ku neza mugira inama arananira none tugiye gutaha tujye gutaha mbibwire mukecuru tuzagaruke tuje kumutora nzanye na mukecuru ariko sinanuka guhire ko wagira ngo none byaje guhirimo kagwire no kumuvuza ngewe sinzi azafata umwanya umuntu akazashaka Kamiri akaza akunda yumva yisararanga ariko ntagaramubona ibyo ubu ngubu none byaje guriye ariko ubu ruzane Kamiri yareba uko ameze niba arwaye akaba yamuvuza ariko ngiye byanze bikunze ngomba gutaha n'inkora ya mukecuru ntabwo abasha kuyahirira ntabwo ntabwo umwana ngende noneho mubwiye ikibazo dufite twashaka wa musaza wakoraga mu musini wacu tukamusigira inka akazahirira tukaza mu gitondo tugahita twongera tugataha wakwita byo munsi cyangwa ukamukora uyu munsi atubanze twiganirire shyira muri silansiyo biba bistabinga bishyiraho ku meza rimwe bivuze ku meza yenda reka nyishyiramo niko cyangwa rero numvaga rwose ibyakagoyire rwose byarabaye agaterera nzamba reka rero nkugira inama kigali mama numvaga mwagarukana ryari mama nahise ko imodoka zabyoroheje ubu ngiye zindutse nkategeye akare ntabwo nahita ngaruka kubera ko ntabwo namuteguza ibintu ngahita abyumva ariko bukeye nk'ejo kugira ngo nawe utuze twaza tukabikura mu nzira ariko kamubaze
Ivan! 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 Ndirwe mihigo umwana wanje kumbi arimo arandika ngejo zaze kumureba uzi naha ari bubimbwire ese cyo wamfasha kuva no password nkareba nimero akoresha inde se teta ntabibonye ese teta ari nta kibazo vana no password mwirebe vana no password byirebe ese no kuva na mu password gi urafuringa gi utekeze ko ntabwiyengira ese teta ari vana no password mukwereke nibana bikira inze bigaragara ndavuga igifaransa Na tetuli mo nese ni mama unyinjire uno rugeze naho kunyinjira muri telefone papa. Cyose bitwaye kivanamo. Njewe mbikwiye. Tetubonye ntago. Njewe ndakubwiye ngo teta mubonye mahanga ha kandi message. Za popingaga nziri hasanga mbireba. Zaza gaje nzireba. Uza hantu umwana wanje ari wakirarawo. Arane. Arane. Yesta. Akusewe wa warurariye. Wino hantu. Abakize kandi kuva umuntu asakuza ntunagire gese kuri nyine muri sala ndi kwirebera filima muri umuntu wawe nakubwire Ivan uzi kaza ahantu titari mbonye message yanyu mwabwira ati ejo uzaze kunde ba brother wowe hano ari teta sister hano ari ubona okay nacyo fungura vanamo password password nyine umva kuri password mbwize ukuri vanamo password igiye mbikwereke Ivan niba n'abasirikare yarinze umuntu yakora na backup Ivanemo cyangwa utekereza ko ntabwengeza Ivan ngize ngende nibonye azahantu tetari arahose so umwe bose ushize
Shobora kugufatana imyanzuro nigeze nanafata uzahantu tetari nyereka none se ndakwereka iki ntabwo arimo wakomujira muri telefone usize gufata telefone yanjye uzaho tetari arahazi sha njeje hano zo sha none waburengera njeje kumureba ndebye muri telefone mbona zirimo ziradodora zikurikiranye nese bro kugwana ntago hazi urumva avuga ngo bro ikoreho ntasoni vanamo paswa nyine naza muri telefone nyine si WhatsApp ziranzaga kuri WhatsApp niba ari kugwana utabizi niba uri kuvugisha kuri impenyira ni kibazo vanamo ngiye mbikwereka ntago tureba amabanga yawe ntago tureba amabanga yawe aiva kandi wasanga ubizi koko so yene aiva mahitabye ni iki aiva wakuye mu password ashyambarije ku wote mu ngo so nyingira aiva ni avanemo umubare wibanga ngiye ndebemo ibyo yarikiranaga na teta azaho tetaba ngo kikure batse dadi ntago napfa ku navana mu password imenye hinyuza abagabo avana mu password yawe nibyo vana mu password so wamuhinyuye wabona cyane mu hari wari ndakubwiye ngo hinyuye n'eso hari ubona mu wari niba utavana mu password umva bigenze bite karengane uramvira mu password none se bari bandushana cyangwa ni yanjye nta mpamvu ni vana mu password we nta iyi mpamvu zituma mvana mu password muri tasha n'ubundi ni bitijya ko mutabaza nyine ni za telefone nabo nabyemera ko oya nago bizi n'eso ko mutasobanura n'ibi ai brale kintu cyo kigiri kugaragaza kubizi mbarandikirana baraza baravugana nawe shashe uzaho umwana wanjye Akuzi iki cyano cyo gifita ku byaha ko bishukure kandi ayo niba uzingo ndakubeshye uramusanga uri gutenye iki manura ibintu byawe byo kuya mu parking ugende umusanga ushobora kuguza ngo ngende ndakina babigenza ngo nawe tayimena ntagaruka kubakura mu password urayikubita suko niko urakora mu kimenyi wa inyishyura do do turebe ibintu bije urabireba ko barimo kwandikira na style sefa wakuye do rebe Wakwemo gucarya ngo sasita. Niba ari kukubeshyira wakwemo tukareba niba ari ibyo bari kuvuga. Ntabwo ndi niba atari ntabwo ndimo kukubwira ibikino. Ndavuze ngo ninga. Naravuga gucara ni Joseph kwa nibyo. Muri ijo. Ntabwo ndi mbyitayeho ninga ruka nsanga bafunze ivarisi yawe. Ntabikubwira ko iki cyara ari kinyabyaha. Ayiva. Kuva ku bitanyo ngo sende ukamukora mu batama. Nta makoro. Bwa nyuma. Ntabwo ni ibe. Ntabwo ni password. Ayiva wakwemo password. Ndebe inomero ya teta. Ntabwo byashoboka papa. Eh. Akusaye. Urwana rufunga umutwe. Waretse gukomeza ibintu. Ibyo abindi bivuga ngo bifite ingufu uri mu mutwe. Niba uzi kuri mukuri wakuye mu password. Ubwa nyuma. Wanyemerera ukanyereka inomero zawe. Kuri telefone yawe gishyira mu matwi. Nta mahoro wasaba ngo wakuye mu password. Wanyemerera ubwa nyuma ukanyereka inomero zawe. Nabwo nabwo isukuri mva nabwo isukuri akugira ngo ngiyewe ntange teta ngiyewe mugurishe. Izi ni ibintu mupanga mu bwo kumukora na byaruta mugakora icyo mushaka. Mugurisha. Urumva ko cyaza. Urumva ko naza hari. Karengane narabikubwiye ko ubuzima bwanjye bwo gushaka gukora bakubonye amatwi bagukeka ko ufite manumaze gukabya neza ibintu nta kibazo habaho hari aho suzi nagurishije umwana aba ngiye kongera kumugurisha bwa kabiri nkeneye umwana wawe ngiye gushuma ntumbe umwaka wose warushije uzi aho tetari arani twarariza twari nako wamfasha ukanzanira ivarisi agapakira ibintu bye akanzira mu rugo ushobora kubuza ko ndimo kugukinisha uramvira iwanjye uramusanga hari ibyo ari byose muhaziranyeho ukose mu buzira niwe wakabaye kumuvuta ufite batuye tunabizinga witubyijyanira wowe bwawe musange muri salon mumukingurira niba yohoha yohohe nago biterura ndaragutwaza ndaramutwaza oya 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 uyu mwana arabizi yarabahutse ariko bira byose manura ushyiremo hano oya umva umva se kwatinde oya ariko ako se uri mukaje arani wanje ko bambisa dakurura arani waratse imwe ni kwita mukaje kwirenzuruka Ciao, kandi urakoze ndakubonye n'umbone tambuka komera
cyangwa amaguru. Usigaye gukomeza. Oya nagira vuba yihuta. Fata fata izo ndumbu ni zawe. Mano. Waba bibyo binari kumana. Fanya raka. Nese ko mu mwohereje. Naramwitwariza. Natubwiye ngo narakwitwariza. Ihute rero soka. Nese ubwiye mu muhivarise nzima nibo. Ko se uri mu biki? Ko mbona ubundi umuntu asaga dodesha sufaguru. Nese umwana mu. Nabera mu bigerimo. Basta, não é de monstro, é de monstro. Não, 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 não,